What's up, people? Welcome back to my YouTube channel. You must give kurebera hamwe itandukaniro riri hagati ya fun, funny, famous and popular. Guys, aya ni amagambo abantu benshi musanzwe muzi mukoresha buri munsi ariko usanga a confusing abantu cyane ugasanga bakora mistake nyinshi cyane mu gihe barimo kuyakoresha. Uyu munsi nifuje ko tuyaganira aho turebe itandukaniro ryayo niri. Ntucikwe. Stay tuned, guys. Fun. Yomvishije jambo fun wumviki. Fun means to have a good time. It is enjoyable. Means to have a good time. Kugira ibihe byiza. Fun ni adjective. But ishobora kuba na noun. Uncountable noun. Ubundi yomvishije jambo adjective wumvariki. Adjective are the words that are describing or modifying other personal things in the sentence. Adjective ni ijambo rigaragaza cyangwa se ryerekana umuntu cyangwa se ikintu muri sentence icyaricyo. Urugero, ushobora kuba ari umuntu mwiza, mubi cyangwa se mutoya, ikintu cyiza, kibi cyangwa se gitoya. Good, bad or little. Iyo niyo bita adjective. It describing cyangwa se modifying umuntu ikintu muri sentence. Noun yo ni iki? Niyumva ijambo noun ujye wiyumvira ibi bintu uko ari bitatu. Things, animal or person. Ujye wumvamo umuntu, inyamaswa n'ibintu. Urugero, inzu, imbwa, umuntu, ibintu nk'ibyo. Fun, twigarukire ku somo ryacu. Fun means to have a good time. Urugero hano, I went to the beach last week. It was fun. Nagiye ku mucanga mu cyumweru cyashize. Ewana, byari ibyishimo. We played soccer yesterday. It was so much fun. Ejo twakinnye umupira byari ibyishimo. The party was fun. Ikirori cyari kiryoshye. So, fun ni iki? Iyo wagiye nko ku mucanga mu kirori ahantu mwasohoke muri park, ibintu mwahoze gukina umupira, umukino ari wose mwakina cyangwa se ahantu hose mwatemberera, ibyo nibyo bita having fun. That's the meaning of fun. Funny. Funny is also an adjective. Funny nayo ni adjective. Funny, it's something that can make you laugh. Funny ni ikintu icyo ari cyo cyose umuntu ashobora kuvuga cyangwa se gukora kikagusetsa. Icyo kintu cyagusekeje nicyo bita funny. Like a joke. Umuntu ashobora gutera aka joke abantu ugahita useka byahatari. Funny, urugero hano. I like Joshua comedian. He's really funny. Nkunda Joshua mu comedian bita Joshua. Ewan, aya ntera story ngaseka. Atera blague nkishimo. Most of Wamenya movie are funny. Amafilime yose yabamenya aba ari funny asekeje. My friend told me a funny joke. Inshuti yanjye yamubwise aka joke gasekeje. Funny ishobora kuba something strange. Kuvuga ngo strange ni ikintu kitazwi. Ashobora kuba umuntu cyangwa se ikintu. Funny can be also something strange. Urugero, this food smells funny. Ibi biryo bihumura ukuntu ntazi. This food smells funny. Famous and popular. Famous means many people knows your name. Bivuga ngo bavuga ko uri famous igihe uzwi n'abantu benshi cyane ku isi. Iyo uzwi n'abantu benshi nibwo bavuga ko uri famous. Urugero hano, Donald Trump, President of USA. Uyu Donald Trump, President of America, ari famous kubera ko azwi n'abantu benshi ku isi. Adolf Hitler arazwi cyane ku isi. Bivuga ngo umugabo nawe ari famous kubera ko azwi n'abantu benshi cyane. Bavuga kuri famous when the people knows your name, but even if they know your name, they don't like you. Nubwo bazi izina ryawe ariko ntabwo ariko bagukunze. Popular, something that is popular, it's enjoyed or liked by a lot of people. Nuvuga ngo ikintu kiri popular ni wa muntu cyangwa se ikintu kiba gikunzwe cyane ku isi, arazwi kandi akaba anakunzwe, kirazwi kandi kikaba gikunzwe.
shakuwa umuntu cyangwa se kikawa ikintu. Icyo gihe bavuga ko kiri popular. Urugero ku bantu. Abantu bazi Charlie and Chaplin, uyu mugabo arazwi kandi arakunzwe cyane ku isi. Abazi Cristiano Ronaldo arazwi cyane kandi arakunzwe cyane ku isi. Mugabo ari popular. So ku bintu wenda urugero ku bintu ku bantu bazi chocolate. Chocolate is always popular with the youngsters. Nubwo ngo chocolate irazwi cyane kandi irakunzwe cyane. Bavuga ikintu kiri popular igihe kizwi kandi kikaba gikunzwe cyane. Ku rugero ruri hejuru. Guys, urabona ko ari ibintu byoroshye tumenya itandukaniro riri hagati ya funny, fun, famous, vice popular. Famous and popular. Thank you so much, guys. I hope you enjoyed the video. Make sure to subscribe, put comment in the section down below, share, like. Ciao, ciao. See you.